dushimimana Josué ndagushuhuje ngo uhaye ikaze muri iki kiganiro uri umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe ibijyanye na golf mu Rwanda nagira ngo umutuganirize mutubwire impamvu mwaje ahangaha muri stade nziza cyane ya Paris Saint-Germain niki mwaje gukora iki murakoze kumwanya muduhaye nishimiye kuba ndi hano muri stade ya Paris Saint-Germain Parc des Princes kumukino wahuje Paris Saint-Germain na Monaco ze tunishimiye intsinzi yabo turi hano ku bufatanye n'umufatanyabikorwa wacu RDB binyuze muri Visit Rwanda kugira ngo dushyire ku mugaragaro video twakoze ku bufatanye na Paris Saint-Germain ndetse na Visit Rwanda yerekana ubukerarugendo bwo mu Rwanda harimo kwita ku bukerarugendo bushingiye kuri siporo ndetse no kwerekana produit nshyashya ya Visit Rwanda ariyo ikibuga gishyashya cya golf cyafunguwe mu munani i Kigali uyu muhango urabona uzazanira iki ikigo cyanyu uzamajira iki u Rwanda muri make urakoze produit yacu ya Kigali Golf Course iri umushinga mugari wa Kigali Golf Resort and Villas n'umushinga wakozwe kugira ngo kimwe mu ntumbero zawo no kuzamura ubukerarugendo bushingiye kuri golf harimo kuzamura golf mu Rwanda ubwaho ariko ndetse no kuzamura ubukerarugendo bushingiye kuri golf kuba rero tugomba gukora ubukerarugendo no kuzamura ubukerarugendo bushingiye kuri golf kugira ngo bwongere ku bindi Visit Rwanda itanga harimo kuba twegera abo dushaka ukurura nk'abakiriya bacu nk'abakerarugendo bamwe abenshi muri bo bari no ku mugabane hano w'i Burayi nko mu gihugu cy'Ubufaransa rero n'ibikorwa dukora kugira ngo twegere abo dushaka gukurura kugira ngo be basure u Rwanda baze kureba ibyiza dutanga harimo na golf ya Kigali nagira ngo nkubaze golf mu Rwanda ivuye yigeze kuko kuba muri mu mukora ibikorwa nk'ibi ngibi nuko mufite aho muvuye naho bugeze umuntu ushaka kumenya golf yo mu Rwanda wayimubwira ngo iki murakoze golf yo mu Rwanda yaravuguruwe ishyirwa ku rwego mpuzamahanga ubu dufite ikibuga cy'imyobo 18 cyubatse ku rwego mpuzamahanga ndetse no mu mezi arengane tumaze dufunguye tumaze kubona abanyamuryango barenga 370 umubare uri hejuru w'abanyamuryango bari bahari igihe imirimo yo gukora ikibuga yafungwaga kuko bari hafi muri 200 turabona abantu benshi biga golf tukaba tunafatira ngo turarika abanyarwanda bose yo kuba baza muri golf bakwitabira golf ni umukino abantu bose bakwibonamo kandi bagerageze ubundi wajya gufatwa nk'umukino w'abafite imari ubu ngubu ugeze ku rwego rw'uko umuntu wese ashobora kuwukina mu byo dukora harimo no kuba dutanga amasomo yo kuvumbura umukino ibyo twita discovery lesson zitangwa ku buntu tukaba dutumira umuntu wese kuba yaza akirebera akihera amaso uko bimeze akareba niba ari ikintu yakunda kuko abenshi twagiye tubona ko ari ibintu bakunda kandi ari ibintu abantu bagenda bisanga murakoze cyane dushimiye imana murakoze ku mwanya wanyu murakoze imana y'u rwanda ikomeze ibarinde